Umugabo w'Umunyarwanda akagushyira muri mood neza, ukajya muri mood neza, ko ntabirenze. Ntabirenze. Igikorwa ndi kuvuga nyine ni cya gikorwa nyine abantu babiri bakora bari mu buriri. Umugabo nyine akaba yarongora n'abanjye bose. N'abanjye bose, nawe ntabwo mfite umwe, ntabwo navuga ngiye kugira umwe yafuha. Na n'ubu ndacyabivuga, umugore uzarangara rwose, umugabo aravuna kandi araryoha. Uzahita umuca mu yumba. Nzamutwara pe. Aha reka ntangire mbasuhuza abakurikiye Mario Media, ndi Rutagwabisa Iminega, inkuba zisa mu bihogo rwa mugabo nyirigira imbizi isanganizwa ingoma, nkaba umutware w'iriyumba nyuma nkisesira imbibi, nkaza kwitwa nyirazo zose, nyita umpungamana n'igihugu, nyite Mario nk'ibisanzwe, nushaka wongereho inyangamugayo ryahamye. Amari siko buri gihe nanjye ikiganiro turi kumwe nseka, kubera iki nseka mani? Ubwo wenda ubona ncekeje. Ese sinjye tuba turi kumwe? Okay. Umukobwa mwiza cyane uri imbere ya kamera. Man, noneho uyu munsi waduhinduriye umusatsi, ndabona ari neza. Hano umaze iminsi menya warayoye. Mvuye Dubai, niyo mpamvu. Yego. Man, siko bya bintu ari danger. Uvuye Dubai. Mvuye Dubai, niyo mpamvu maze iminsi ntaboneka. Harahiye, harahiye. Icyamamare cyacu kivuye Dubai. Hanyuma rero ngira ngo mumaze iminsi mutamuheruka Jaja, ntabwo yagaragaraga cyane kuri Mario Media, ariko uyu munsi turamugariye kugira ngo twongere tuganire, atubwire amakuru, atubwire ibintu byinshi yari amazemo iminsi, yaraza kubabwira byinshi. Hanyuma Jaja, abantu batakuzi, tangira ubibwira kugira ngo tutangire ikiganiro muziranye kameme. Se hari abantu bataramenya, ariko abantu bose ntabwo ariko baba baramenye. Hari n'abadakunda wenda gukurikirana. Ariko gukurikira iki biganiro kuri Mario Media. Hari abantu wenda badakunda gukurikirana Mario Media, ariko nyine abantu bayigwaho cyangwa ari nka bagenzi babo babarangiye, wenda bakaba basangayo iki kiganiro. Njye nitwa Jaja. Witwa Jaja, izina rimaze gukoreka koko. Ariko uzi kuri mu bantu bakoze amazina muri iki gihugu, njyewe nturabizi. Ndabizi cyane ko njya mbibona. Yes, ujya ubibona cyane. Hanyuma rero ingo zo muri Dubai zisize ni aka kantu nyine dusobanurire ko ingo zo muri Dubai hari igihe ntekereza ko uje uzisize iheru heru, cyangwa se usize abagore bari gushwana n'abagabo. Oya, ndabizi abagore ubu bashobora kuzanyishyiramo, uriya mukobwa azadutwarira abagabo. Agakomenti nabonye umuntu yanditse munsi igihe dukorana ikiganiro bwa mbere ngo ngo umukobwa mu mucunge, ngo mumbwire nimero atazafatira umugabo. Ndamubonye arahiye pe. Nkabibona impamvu abadamu benshi bandeba nabi, ntibahumure. Ntibahumuraga wabo nyina n'abatwanza batwara mu kinyabupfura. Yego. Ntibazabimenya. Muzayibatwara mu kinyabupfura? Ntabwo bazabimenya. Okay. Nyuma y'uko rero dukoze ikiganiro ukava hano kuri Mario Media, wenda ugakora tuwa zingana gutyo ukajya Dubai ukaba wagarutse uyu munsi, hakurya iriya bakwakiriye gute, wabonye bimeze bite? Banyakiriye neza, bakunda abantu cyane. Bakunda abantu cyane. Bakunda abashyitsi. Okay, ibintu byiza cyane. Ariko n'ubundi mbona nabonye waje warahindutse, wana ni kiya nyinshi z'abagabo bariya cyangwa byagenze gute? Na keya zabo zirimo nyinshi cyane. Iyo umugabo akwitayeho, bagenda ukabyibuha ahantu hose, ugasa neza, imisatsi igahinduka. Man, Cyane. twagira ngo uri icyana kibera muri berceau, ibitamo ni ukuri nje. Nawe rwose noneho uranshekeje cyane, ngo iki? Twagira ngo ibera muri berceau, ni ibyo bitamo ariko. Uragira ngo abana bankubite? Wowe. Ati umukobwa ungana kuriya ni uwo kujya muri berceau. Arahiye pe, arahiye, narumiwe ni ukuri. Ni amata menshi ya Nido. Menshi. Aya tuba twiyitaho n'utubuto hafi aho. Yeah. Sha, urasa neza kabisa, urasa neza cyane. Hanyuma rero niki cyagutunga ugeze muri Dubai? Mu kintu cyantunguye cyaho, hari umujyi munini cyane n'amazu maremare, n'imodoka nyinshi n'abantu beza cyane. Hari ibyiza bihatatse byinshi kandi byiza. Hanyuma rero wabonye abantu benshi, ubona ibyiza byinshi. Abagabo baho rero batandukaniye n'abagabo b'i Kigali? Abagabo baho aho batandukaniye n'i Kigali n'ab'i Kigali, bita ku muntu cyane. Gutyo rero. Banarekura ifaranga. Yego. Cyane. Ariko ngo abagabo b'i Kigali bo ntibirekura. Reka, umugabo w'i Kigali we ikintu akumenyera wenda ni ukugusohokana byonyine, akaba yakugurira ibiryo byiza, wenda n'izo nzoga zihenze, ariko ntumubaze iby'amafaranga. Ntabwo nyine bo barekura amafaranga cyane. Amafaranga ntiwayarekura. Hanyuma se wenda tuvuye kuri ibyo, ku bijyanye na za keya tujya dushwana n'abantu rero, abantu b'i Dubai batandukanye n'abantu b'i Kigali? Abantu b'i Kigali keya zo mu buriri bimeze cyane ibihuha? Abantu bo muri Dubai, abagabo bo muri Dubai, ariko oya, ntabwo barusha Abanyarwanda. Abanyarwanda bararenze. Abanyarwanda bo bararenze. Mu buhe buryo rero? Mu buhe buryo? Abanyarwanda bo hari ukuntu nyine abanza, hari ukuntu abanza Umunyarwanda, umugabo w'Umunyarwanda akagushyira muri mood neza, ukajya muri mood neza. Kujya muri mood neza, komeza utubwire. Hanyuma bikagenda bite rero? Ukuntu bigenda nyine, akagushyira muri mood, ukabanza ukabyiyumvamo neza, nyine ukajya muri cya gikorwa wumva nyine umeze neza. Umeze neza. Ukaryoherwa nyine cyane. Ukaryoherwa cyane. Igikorwa ni ikihe? Kibabwira abantu bacyumve, kubera ko ushobora kuvuga ngo igikorwa ntibasobanukirwe neza, ariko nkawe ubizi neza, ubisobanukiwe, ushobora kubasobanurira. Kuki wica mu gikari? Babwiza ukuri. Ese ntabirenze ariko? Ntabirenze. Igikorwa ndi kuvuga ni kimwe cy'abantu babiri. Abantu babiri se barwana bakirana, ariko rero turumva. Mbanza ndagira ngo mbanze mbicisha n'amatsiko. Banze bacishe hirya no hino, mbicishe amatsiko. Then nyuma uze kubabwiza ukuri. Nyuma mbabwize ukuri. Ariko ntabirenze, ntabirenze. Igikorwa ndi kuvuga nyine ni cya gikorwa nyine abantu babiri bakora bari mu buriri. Umugabo nyine akaba yarongora igitsina gore, umukobwa cyangwa umugore we mo kimwe. Okay, nibyo bababwiraga. Mwumvise abantu b'i Dubai bapacapaca, ati ariko i Kigali bo bararenze. Aya abantu b'i Dubai bo baba banabyibushye cyane. Nta birenze bo bakora. Okay, ahura n'umugabo wa mbere rero hariya, niki cyagushimishije, niki cyakubabaje? Ikintu cyanshimishije, umugabo hariya. Ikintu cyanshimishije cyane ni uburyo nyine bakira umuntu, nanone bakira umuntu neza nyine, ukagenda wumva ufite ibyishimo. Ikindi kintu cyambabaje cyane, Gutinya kukivuga byakivuga. Icyo kintu cyakubabaje byagenze bite? Kivuge. Ariko se ubu ngubu bazankubita ariko. Oya, ntabwo bagukubita. Ese byarakubabaje ukabivuga, ubutaha bazabikosora. Ikintu cyambabaje, twasohokeye ahantu, waretse tukareka kubivugaho bino bintu. Oya, bivuge, abantu babyumve. Niba baragukosomye uzasubire bari. Oya, reka tureke kubivugaho. Abantu bibicisha amatsiko. Tuzabivugaho ubutaha, katubyihorere. Bakavuze se, bakavuze ko ubutaha tuzaba dufite n'izindi nkuru nyinshi zo kubabwira abantu hano no kuri Mario Media, tuzaba dufite inkuru nyinshi kabisa. Tubyihorere, tureke kukivuga. Ni ukuvuga ngo urabahishe se? Nzakibabwira Ko bari ubutaha. bazi ko utajya ubatenguha, uyu munsi urabapfunyikiye. Nzakibabwira ubutaha, ntibihangane. Yego. Kwihangana bitera kunesha. Bazanye n'ijambo ry'Imana hiriye rimwe. Hanyuma se Jaja, wenda tuvuye kuri ibyo, ugeze mu Rwanda noneho ugarutse, bakwakiriye gute? Inshuti zawe, abavandimwe cyangwa se abo mwari musanzwe mukorana bakwakiriye gute? Shaka, banyakiriye neza cyane. Bambwira uburyo bari bankomboye. Bamwe bambaza ngo babaga hehe, kubera ko nyine nagiye hari n'abo ntabibwiye, barambuze kuri phone. Nari narabaye bize cyane. Wanaje unaniwe cyane, Imana, cyane ko ahuye n'abagabo benshi hariya. Ubu reka nkubwire, namaze nk'icyumweru cyose ndyamye, noneho mu gusohoka mu gipangu mu bitana n'inshuti zanjye, baranserereza cyane ngo ariko umunaniro wari umaze iminsi ufite wawukuye hehe? Ngo tubwire neza, umusatsi warahindutse, ngo uzi ko bashyizemo indi kanda ku ruhande. Baranserereje cyane nyine. Baraguserereje. Okay. Hanyuma rero tugera ku musozo, wabyakiriye ute muri uko kuguserereza? Abantu maze kubamenyera. Mba numva nyine ko ari ibintu biri burake, ntabwo byambabaza. Mbere niho narabonye ibintu byo gusererezanya, bajya banserereza nkanarira rwose, nkanabita n'abagome, nkabishyiramo cyane. Ariko ubu ngubu nta kibazo, ibintu byose turaganira. Noneho baba banserereza uburyo nzatwara abagabo b'abandi. Hari n'ibyo babwira nkumva nyine biri Ariko ko uzabatwara cyane ibihuha. Na n'ubu ndacyabivuga, umugore uzarangara rwose, umugabo aravuna kandi araryoha. Uzahita umuca mu yumba. Nzamutwara pe. Mbega siro. Kandi ikindi, si n'abagore gusa, n'abakobwa nabo bafite aba boyfriend bafata nabi, bazangane rwose. Nzabakoramo akazi. Mwa bakobwa mwe, murarumva ngiyo message ya Jaja bahaye. Hanyuma Jaja, tugana ku musozo w'ikiganiro, ni iki wabwira abari badukurikiye muri aka kanya? Ikintu nababwira nyine, icya mbere nababwira, nari mbakumbuye cyane. Nari nkumbuye kuba nabasangiza ibyo nanyuzemo. Kandi Kandi n'ubundi urahari. Ndahari, ntaho ndahari, nawe barahari, nawe urahari. Ntaho ngiye, nawe ntaho ugiye, nawe ntaho bagiye. Rero nzakomeza. Bazakomeza kujya bambona, kandi bajye bashishikariza n'abandi kureba ibiganiro byacu, bajye kuri Mario Media, barebe ibiganiro byacu. Bakore, barebe, bakore subscribe. Aha reka rero ngushimire ko wemeye kuganira natwe. Mbwira abantu bose, mbwira abagabo b'i Kigali cyane cyane ko Jaja yagarutse, abagabo bari mu mpande enye zose z'igihugu, Jaja arahari. Ariko mwa bakobwa mwe n'abagore, mwitonde kuko Jaja muranga. Aha reka rero mbasezere, mbabwira ngo mwakoze kubana natwe, nkubwira ngo niba utarakora subscribe, uyikore kugira ngo ibiganiro gutegura umunsi kundi bikugereho kandi ku gihe. Mbabwira ngo mwarakoze cyane kubana natwe, mwarakoze kwemera ko tuganira, kandi abari bakumbuye Jaja mwamubonye. Ubutaha azatuzanira umuntu bakundana hano abisobanure neza, kuko ibintu bya Jaja nabonye birimo imitego myinshi. Mwabona umwe ukuntu afite papasi yo kubatwarira abasore n'abagabo. Ntabwo biba byoroshye, ariko reka twizere ko Jaja azabisobanura neza next time. Okay, reka mubwire ngo rero ndabakunda cyane, ariko zizasoza ntababwiye ngo Imana ibandebere icyoroshye. Jaja, Karame. basezere twitaye. Icyo kintu uvuze ngo ngwinde ngo boyfriend azaze kwisobanura, usumba nabamufite ngayozi nawe. Wanga boyfriend ni isi yose. N'abanjye bose. Yigo. N'abanjye bose, nawe ntabwo mfite umwe, ntabwo navuga ngiye kugira umwe yafuha. Yafuha. Yafuha bati mfite umukunzi none ngo azatwara abagabo b'abandi, ntabwo. Wahisemo gufata abagabo Nahisemo bose n'abasore bose. kubiharira bose, nkabagira abanjye, ariko Barashoboye, cyangwa rubanda barashoboye. Urarenze pe, urarenze Jaja. Nubura ubwenge Imana nayo izakureka. Natwe rero. By the way, ubwo ni ukuvuga ngo sezera abagabo bose, ko abakobwa numva bafitiye umuhari baganje. Mwa bakobwa mwe, ntimuzankubite, sinjye baba babwiye ngo murangare, namwe mwa badamu mwe. Iyo uzi ubwenge n'Imana irakureka. Iyo uzi ubwenge Imana irakureka. Ariko Ariko iki? Ibindi nzabibasangiza ubutaha mu biganiro tubafitiye mu byumweru biri imbere. Ibindi ni mu byumweru. Ndabakunda cyane cyane cyane, bajya cyane bakomeza. Cyane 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 abagabo. Bariya bo ni ba number one. Ni abashu. Ba chouchou ah. Twari dufite umwami w'abagore, noneho tubonye umwamikazi w'abagabo. Muri kumwe na Jaja. Ubutaha introduction izavuga ngo uyu ni Jaja, umwamikazi w'abagabo. Umwamikazi w'abagabo. Umwamikazi w'abagabo. Cyane. Aha Jaja, twagushimiye rero, Imana ikurebe icyoroshye.